Kuri social media, ikintu cyatumye nongera gusubiraho, nakoranye n'abantu benshi baranyambura. Njyewe banyita Gasongo. Reba, hariyo nakoranye na Regisi, hariyo nakoranye no Mana, ni benshi, ni benshi. Twakubonye kwa Irene, ariyo bita M Empire, tukubona Oya, amaze. ahantu henshi cyane kwa ba Kanere Kiramani. kurondora, kanere kurondora, ariko Twongeye kubasuhuza mwese abantu bakurikirana channel ya Power Comedy. Ewana, twababwiye ko tuzajya tubazanira ibyamamare bitandukanye, abasitari impande n'impande. Uyu munsi rero twababwira ngo tubazaniye umusitari muzi muri sinema cyangwa se muzi ku ma social media yo mu Rwanda. Tunabibutsa aho waba uri hose ko wakanda subscribe, waba uri hanze y'igihugu, waba uri muri Amerika cyangwa se ku mugabane w'i Burayi cyangwa se ku mugabane wa Aziya cyangwa se mu mpande enye zigize u Rwanda n'intara ya gatanu y'umujyi wa Kigali, turakwibuka nawe ukore subscribe. Uyu munsi rero turi kumwe n'umusitari, namwe muramuzi, reka yivuge. Uyu musaza, bimeze bite rero? Sha muzehe, meze neza cyane. Ahubwo wowe ndakubaza ngo umeze neza? Ewana, njyewe ibintu bihora ari good. Umeze neza. Abantu bakuzi ku mazina Kagarara. Apana Kagarara. Njyewe mfite amazina menshi. Uravugamo Noneho nk'atanu. kugira ngo ubyemere, nseke wumve se. Urumva nseka nkande? Urumva nseka nkande? Useka nkawe. Njyewe nseka nkanjye. Noneho ikibazo ni cya kindi, urumva? Iki? Njyewe nitwa Gasongo. Witwa Gasongo. Ariko batagira ngo ni wa wundi wundi. Wa wundi ujya urwana na ba Rutambi nyine? Njyewe ni Gasongo izina ryanjye. Uri Gasongo. Turabizi ko uri Gasongo. Yes, noneho urumva twakomeje. Ikibazo nshaka kumbaza ni iki mu Tumaze iminsi tutakubona nyine kuri social media, twibaza wari waragiye he se, barakwambuye? Umva se, kuri social media, ikintu cyatumye nongera gusubiraho, nakoranye n'abantu benshi baranyambura. Ngeze aho numva umujinya uranyishe, numva kamere ziraje, ndabireka. None Ariko se ari amavideo yose twakubonagamo na ba Rutambi, tukakubona kwa Irene, tukakubona Apana. Reba, hariyo nakoranye na Regisi, hariyo nakoranye no Mana, ni benshi, ni benshi. Twakubonye kwa Irene, ariyo bita M Empire, tukubona Oya, amaze. ahantu henshi cyane kwa ba Kanere Kiramani. kurondora, kanere kurondora, ariko abanshaka ko twakorana, ko twakorana. Nyine ikigaragara cyo, nkurikije ukuntu njye nkubonye, bigaragara ko wagize amakuru atari meza. Ni iki cyakubayeho nyine cyatumye uzimira ntitwongere kukubona? Njyewe nagize amakuru atari meza. Ameze ate? Kuba waravuye muri showbiz nyine Njyewe udasezera. baranyambuye. Bande nyine bakwambuye? Abo Bavugira hano ku twakoranye. itangazamakuru Abo ukuntu umbaza kanere kubatangaza, ma ntabwo ngiye kubarega, urumva bo nabo nibambona barabyibwira. Ahubwo Oya, ariko ikibazo ni cya wanabavuga ukabatungira banze nyumve agatoki. neza, kambaye nimero yanjye, urumva abanshaka bazambona. Ntwese ubwo ko ugiye utatuganirije nk'umuntu w'umusitari zeru dukunda. 78 70 90 78. Iyo niyo kugira ute rero? Iyo ni iyanjye nzajya nshakiraho. None se Kagarara? Banze nyumve. Nyine reka mubaze nawe. Akanyenyeri ndakora akakanda nako nkavuga. Akanyenyeri baragakanda ntarisi wavuze nimero se, wowe humura, barakanda akanyenyeri. Nimero ni yayindi, dore do. None se tuguheruka nyine, umva, tuguheruka uri umusore, basi wazanye umugore, ari cyo abantu nyine bagufashiriza. Reka da, n'ubu ndacyari umusore, naho ndi umwana. Uri umusore uko uhoze. Mfite imyaka 18. 18, ko ukiri mutoya se? Wameze ubwanwa ukiri umwana. Kubera kurya neza, nariye ifiriti nyinshi, nkora vuba vuba. Abantu nkawe babita abasore bahoze cyangwa se abahungu. Bakunzi banjye, ndabakunda cyane, dore mbahaye amaboko abiri. Ariko ntabwo watubwiye amazina yawe. Ndabibabwira, ariko ma niyo nomero mbahaye ni 078 70 90 78. Ni ukuri mu ndemere, banyita Uwiragiye Vincent. Bakuremere se? Ugaragaye kuri social media kandi tuzi ko zicaho abakire, ntuvuze ikibazo wagize, bakuremere kubera ko Oya, ikibazo nageze Nyine uravuga ikibazo, hanyuma babone kukuremera. Barabona ndetse nabo ikindi Gasongwe nakivuze. Uri gasongo, none se uragira ngo baguhe amafaranga ube nyangufi? Ndagira ngo wenda mbe mugufi cyane. Ariko ibyo ntabwo Sinzakomeza bisaba gukora amafaranga. cyane. Nta kindi kibazo wagize ku mubiri cyangwa se cy'imibereho? Ende? Eh. Sha, bijya neza, urumva nta kindi kibazo nagize. Ese ubwo urumva abantu bo kuri social media bafashe umuntu urya neza koko? Ya, hari ukuntu umuntu avuga ati tuvugane. Bagufashe ejo bundi ujye gushinga insengero cyangwa ushinga amavuriro. Oya. Nese uko usanzwe urya neza ubwo? Amavubi baraye bayatsinze, urumva. Ndavuga amavuriro. Ndayafana. Amavuriro. Bashobora kugufasha kubera ko bavuze ko urya neza, bivuga ko nta kintu rero ukeneye, ukajya kuyashingamo urusengero cyangwa se ugashinga ivuriro. Mbaze ngaho, reka tuzavugane ubutaha, mbabwize n'ukuri. Ubwo uzagaruka noneho batamushoza. Ciao, ciao, ciao.